Kaze nanone inkuru eshatu nizo nifuza ko tuganiraho cyane kuri uyu umugoroba. Imwe muri zo iravuga yuko Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene yatamaje umwe mu bahungu ba Habyarimana Juvenal witwa Habyarimana Léon wagerageje kweza ibikorwa bya se. Ndaza kandi kubabwira ko mu yandi makuru akomeje kugenda avugwa ko u Rwanda rwakiriye abandi banyarwanda bagera kuri 222 bari barafashwe bugwate n'umutwe w'iterabwoba FDLR ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Amakuru nuko umugaba mukuru w'ingabo za Kenya General Charles Muriu Kahariri uri mu ruzinduko mu Rwanda iminsi igera kuri 4 yashimye mu bana b'ibihugu byombi, yemeza ko ingabo zabyo zifite byinshi zihuriyeho kandi ko yiteze gukomeza umubano n'ubufatanye bw'impande zombi, no kuvuga u Rwanda n'igihugu cya Kenya. Twihusire kamabwire ko Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene yatamaje umwe mu bahungu ba Habyarimana Juvenal yitwa Habyarimana Léon wagerageje kweza ibikorwa bya se. Léon avuga ko kuva mwaka w'1973 kugeza tariki ya 6 Mata umwaka w'1994 ubwo se yayoboraga u Rwanda rwari rufite amahoro rwubashywe n'abaturanyi, kandi ko imibereho myiza y'abaturage, uburezi, ubumwe n'ubufatanye n'akarere byari byarashyizwe imbere muri urwo Rwanda. Ku muhungu wa Habyarimana, leta y'u Rwanda iriho ubu iri gushaka gusiba amateka meza ubutegetsi bwa se bwasize bwanditse. Minisitiri Bizimana asubije Léon ko ibyo yatangaje ari ibinyoma, ubwo ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bw'igitugu kandi ko bwakandamizaga abaturage bigera ku rwego rwo gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi muri Mata umwaka w'1994. Igisubizo Minisitiri Bizimana yahaye Léon Habyarimana gishingira ku ngero ze byakozwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana kuva mbere gato yuko ajya ku butegetsi ubwo yari Minisitiri w'Ingabo. Minisitiri Bizimana yatangaje ko kuva muri Gashyantare kugeza muri Werurwe umwaka w'1973 General Major Habyarimana wari Minisitiri w'Ingabo na Polisi yifatanyije na Perezida Kayibanda Gregoire mu kwirukana abatutsi mu mashuri yisumbuye na kaminuza, babambura imirimo yose bari bafite mu nzego za leta n'iz'abikorera. Ati ikinyamakuru kinyamateka nimero 23 yo ku itariki ya 18 Nzeri mwaka w'1973 cyahishuye ko abatutsi bari hagati y'1600 n'ibihumbi 2000 bajugunywe binyuze muri iki gikorwa cya leta cyayobowe na Bwana Kayibanda ndetse na Habyarimana Juvenal cyari kizwi nka Deguerpissement. Yibukije rero Habyarimana ko tariki ya 5 Nyakanga umwaka w'1973 ubwo Habyarimana yakuraga Kayibanda ku butegetsi yataye muri yombi abantu barenga 70 bari mu bwo butegetsi, abafungira bunyamaswa muri gereza ya Gisenyi na Ruhengeri, aho bari bacunzwe na murumuna we Proteze Nyirazo bicwa mu ibanga ndetse batanaburanishijwe. Ati kugeza uyu munsi hashize imyaka irenga 50 bibaye, imiryango y'aba bantu nta kanunu ifite kubo yakundaga, ntibishobora kujya mu kiriyo. Ati urubanza rwa Major Zindete Honeste rwabaye kuva tariki 21 kugeza tariki 26 Kamena umwaka w'1985 rwahishuye ko izi mfungwa za politike zakorewe iyicarubozo mbere yo kwicwa bicishijwe inzara n'inyota, baba mu twumba duto tutagira urumuri, bakajya baterwa n'udukoko tubi. Minisitiri Bizimana yasobanuye ko abakora izi mfungwa iyicarubozo ari abayoboye za gereza ya Ruhengeri, uwitwa Sembagare Theodomire, Pierre Desire Cyarahane, Joachim Ntibandeba wayoboye gereza ya Gisenyi, kandi ko bari bahawe amabwiriza na Habyarimana. Ati aba bayobozi batoteje imfungwa za politike, bazipakira mu makamyo bazihatira kuyora umwanda w'izindi mfungwa zikoresheje intoki zazo, baziha ibiryo batazemerera gukaraba intoki, ubwo zahabwaga ibiryo zahatirwaga kurya muri ubu buryo. Yasobanuye ko Habyarimana yafunze Kayibanda n'umugore we Mukagatare, babanza kandi gufungirwa ahantu habonyine muri Zari Rwerere, nyuma bajyanwa mu rugo rwabo muri Kavumu, bigezwemo uruhare na murumuna wa Habyarimana akaba n'umujyanama we Colonel Elisa Gatwa. Minisitiri Bizimana yibukije rero ko Kayibanda n'umugore we bishwe hacingiwe ku ibwiriza rya se, amubaza ati aya niyo mahoro ya so Habyarimana. Mu mpera z'umwaka w'1979 Colonel Kanyarengwa Alexis wabaye Minisitiri w'Umutekano n'Umurimo yarahunze ubwo yakekwagaho gushaka guhirika ubutegetsi bwa Habyarimana. Minisitiri Bizimana yasobanuye ko ubwo Kanyarengwe yari mu buhungiro, abo umuryango we n'inshuti batotejwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana bashinjwa kumwohereza amafaranga. Ati inshuti ye yitwaga Bihantasi Claude ndetse na murumuna we Sinaruhamagaye Callixte bafungiwe iyo mpamvu. Mu Kuboza umwaka w'1988 Dr
Sebiziga Aloys nawe yafunzwe tariki ya 5 Gicurasi umwaka w'1989. Muri Gashyantare umwaka w'1988 nabwo yatotejwe ashinjwa kuba umuganga w'umugore n'abana ba Kanyarengwe. Yagaragaje ko itegeko mpanabyaha ry'u Rwanda ritahanaga umuntu wohereza amafaranga uwo muryango we uri mu buhungiro, ariko ko abashinzwe kohereza Kanyarengwe amafaranga bafunzwe imyaka irenga 2. Minisitiri Bizimana asobanuye ko muri Nzeri umwaka w'1973 Colonel Kanyarengwe yoherejwe muri prefetura zose kugira ngo atange ibwiriza ribuza abayobozi bo mu nzego z'ibanze kwakira abatutsi birukanywe mu mashuri ndetse no mu kazi. Yagaragaje ko icyo gihe Colonel Kanyarengwe yavuze ko abatutsi bahunze batazemererwa gusubira mu mashuri yisumbuye, kaminuza cyangwa se mu mirimo yo mu Rwanda. Ati kubera iyi politike y'ivangura mu myaka igera kuri 3 y'amashuri kuva mu mwaka w'1974 kugeza umwaka w'1977 mu banyeshuri 501 ba kaminuza nkuru y'u Rwanda bahawe impamyabumenyi 21 gusa cyangwa se 4.19% bari abatutsi, 9% bari baragenewe. Ati ntibyubahirijwe. Ati muri imyaka igera kuri 3 hari amashami atarimo umututsi n'umwe. Icyo nicyo gisobanuro cy'ubumwe. Yasobanuye ko kuva mu mwaka w'1973 kugeza mu mwaka w'1992 nta mututsi wigeze ayobora imwe muri prefetura 10 zari mu Rwanda, kandi ko nyuma yaho mu mwaka w'1992 hashyizweho politiki y'amashyaka menshi cyane hashingiwe ku masezerano yarusha umututsi umwe. Dr Habyarimana Jean Baptiste ari wagizwe prefet wa Butare nawe yicwa mu gihe cya jenoside. Ati mu minisitiri barenga 20 minisitiri umwe w'umututsi niwe washyizweho, keretse mwaka w'1987 hariho 2: Murindabagabo Ambroise wari minisitiri w'igenamigambi na Ntashamaje Antoine wari minisitiri ushinzwe imikoranire y'inzego za leta. Muri 70 bari bagize inteko harimo umututsi umwe gusa. Minisitiri Bizimana yibukije Leon Habyarimana ko ku butegetsi bwa Habyarimana abasirikare bari barabujijwe gushakana n'abakobwa b'abatutsi, kandi ko nta wari wemerewe gushaka urwego rw'ubutasi rutabanje gukora iperereza kugira ngo rumenye ubwoko bw'umukobwa bakundana. Yasobanuye ko kubirenze kuba abatutsi baragirirwaga imyanya ntarengwa mu nzego za leta n'iz'abikorera, Abanyarwanda baturuka Igisenyi no mu Ruhengeri ari bo bahabwaga imyanya hafi ya yose mu nzego za leta, ku buryo zimwe muri prefectura zitari zifite abazikomokamo bakoreraga muri izo nzego. Yagaragaje ko mu bakozi 550 Banki Nkuru y'u Rwanda BNR yari ifite harimo abatutsi 54, muri 303 basonorwa harimo 31, muri 645 ba Naturacom harimo 79, 662 ba Osir Cafe harimo 31, 451 ba Unapo harimo 7, naho mu bakozi 354 ba Uprovium harimo abatutsi bagera kuri 41. Minisitiri Bizimana atangaje ko mu batutsi bari barahawe imirimo muri izi nzego abenshi bari bafite imirimo iciriritse nko gutwara imodoka, kwandikisha imashini ndetse no gutunganya ubusitani. Minisitiri Bizimana yasobanuye ko Habyarimana yakomeje gahunda ya Kayibanda yo kubuza impunzi z'Abanyarwanda gutaha mu Rwanda, azambura uburenganzira ku mitungo yazasize. Yagaragaje ko yategetse Kanyarengwe na Bonaventure Habimana wari minisitiri w'ubutabera gusinya ibwiriza ryo ku 25 y'ubutabera Ukuboza mwaka w'1973 ribuza impunzi zahunze kuva mwaka w'1959 gutaha, rinazimenyesha ko nta burenganzira zigifite ku mitungo zasize. Yasobanuye ko ubwo iri bwiriza ryasinywaga, Minisitiri Kanyarengwe na Habimana Bonaventure bashinje impunzi guta imitungo yazo, bazimenyesha ko arizo zikwiye kwirengera ingaruka z'icyemezo zafashe cyo guhunga. Minisitiri Bizimana atangaje ko tariki 22 Gicurasi mwaka w'1975 aribwo Kanyarengwe ashingiye ku ibwiriza rya Habyarimana yatanze igihe ntarengwa cy'amezi 2 cyo guteza cyamunara imitungo y'impunzi z'Abanyarwanda bigaragara ko itari ifitiye inyungu abaturage muri rusange. Duhindure ingingo mbabwire ko mu yandi makuru u Rwanda rwakiriye abandi Banyarwanda bagera kuri 220 bari barafashwe bugwate n'umutwe w'iterabwoba FDLR ukora muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abatashye banyuze ku mupaka muri Rwanda-Corniche uhuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biganjemo abagore n'abana. Batashye kuri wa gatandatu Ugushyingo 2025 basanga imodoka zibategereje kugira ngo bajyanwe ku kigo cya Nyarushishi cyo mu karere ka Rusizi banyuzwamo y'igihe gito. Abanyarwanda babaga mu nkambi y'agateganyo ya Goma nyuma yo kuva mu bice bitandukanye muri Burasirazuba bwa RDC aho bari barafashwe bugwate na FDLR. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Murirwa Prosper yibukije abatashye ko u Rwanda ari umubyeyi mwiza ubakunda, abamenyesha ko ruzakomeza kubitaho.
Hanyuma mu yandi makuru, umugaba mukuru w'ingabo za Kenya General Charles Muriu Kahalili uri mu ruzinduko mu Rwanda yashimye umubano w'ibihugu byombi, yemeza ko ingabo zabyo zifite byinshi cyane zihuriyeho kandi ko ziteze gukomeza umubano n'ubufatanye by'impande zombi. Uyu muyobozi ari mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda kuva tariki ya 4 kugeza ku itariki ya 7 Ugushyingo 2025. General Kahalili ari kumwe n'intumwa ayoboye basuye Minisiteri y'Ingabo n'icyicaro gikuru cy'ingabo z'u Rwanda, aho yakiriwe na mugenzi w'u Rwanda General Mubaraka Muganga, anagirana ikiganiro na Minisitiri w'Ingabo Juvenal Mariza Munda. Impande zombi zaganiriye ku mikoranire myiza isanzwe iri hagati y'ingabo z'u Rwanda n'iza Kenya, kureba amahirwe mashya yo kurushaho gukomeza ubufatanye no kungurana ibitekerezo ku ngingo zitandukanye mu bya gisirikare hamwe n'umutekano. General Kahalili yashimangiye ko uru ruzinduko rugamije gushimangira ndetse no kurushaho gukomeza ubucuti n'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi n'ingabo z'ibihugu byombi. Ati uruzinduko ni ikimenyetso cy'umubano ukomeye hagati y'ibihugu byombi, ni ukuvuga u Rwanda na Kenya. Ati kuva igihe u Rwanda rwatangiraga ibikorwa byo kongera kubaka ingabo zarwo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, uruzinduko rugamije kongera gushimangira ubucuti bwacu no kureba uko twarushaho kwagura ubufatanye. Yakomeje agira ati KDF na RDF bifite byinshi bihuriyeho mu bijyanye n'amahugurwa, umutekano mu karere, kandi dukomeje gusangira ubunararibonye. Turashima cyane ikaze twahawe kandi twizeye kugera ku masezerano y'ubufatanye mu by'ingabo turimo gutegurira hamwe kandi tuyageze ku musozo. Mu ruzinduko rwe, umugaba mukuru w'ingabo za Kenya yasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali, aho yunamiye inzirakarengane zishwe muri Jenoside ndetse anasura inzu ndangamurage y'urugamba rwo guhagarika Jenoside. Biteganyijwe kandi ko General Kahalili azasura anatanga isomo mu ishuri rikuru rya gisirikare rya RDF Nyakinama mu karere ka Musonze mu ntara y'Amajyaruguru.